mu gace twahariye ubuzima rero munyemerere nsubize kuri uyu muntu wambajije ku ndwara ya hemoroide. Hemoroide rero uyivuze ni indwara imaze gusakara ahantu henshi, byagaragaye ko ifata abarenga 50% by'abari munsi y'imyaka 50 no hejuru yayo nabo irabafata, ariko byibuze abarenga 50% by'abari munsi y'imyaka 50 bashobora kurwara hemoroide. Iyi ndwara rero ifata mu gice gicamo umwanda munini ahagana imbere, cyangwa se ikanafata inyuma ahazengurutse icyo gice gicamo umwanda munini. Andi makuru akavuga ko ahubwo 75% by'abantu batuye isi bashobora kurwara hemoroide byibuze inshuro imwe mu buzima bwabo. 50% by'abantu bafite imyaka 50 kumanura bagakenera kuyivuza, ariko 4% bakaba aribo bajya kwivuza. Uri kumva ukuntu hemoroide itangaje? Nuvuga hemoroide umubare munini w'abantu bayirwaye ntabwo bayivuza. Ntabwo bayivuza, banze wenda ari ukubera ipfunwe kumva kugiye kwivuza indwara ifata hariya hantu. 50% by'abantu bafite imyaka 50 kumanura bakenera kuyivuza, ariko 4% gusa nibo bajya kuyivuza. Hemoroide rero mu ncama cy'umuntu yavuga ko ari indwara ifata umwanya umwanda munini usohokeramo, no kuvuga ishobora gufata hariyamo imbere cyangwa se igafata inyuma hakabyimba ku buryo iyo umuntu agiye nko mu bwiherero ashobora kubabara. Hari n'igihe imitsi ikura amaraso muri uwo mwanya iyitagikora neza bituma ibyimba amaraso ntatembere neza, bityo akitsindagira aho ngaho, bigatuma rero umuntu agira ibi byimba muri icyo gice umwanda munini usohokeramo. Irangwa rero no kubyimba kw'imitsi yo muri ibyo bice, gusa iyo arimo imbere akenshi ntabwo uribwa, ahubwo ubibwirwa n'uko ubona nk'amaraso asohokanye n'umwanda munini. Yarya ubona amaraso rwose mu mwanda munini, bikaba byagaragaza yuko ushobora kuba urwaye hemoroide. Gusa kuba umwanda munini wazo urimo amaraso ntabwo bisobanuye ko buri gihe urwaye hemoroide, hari n'ibindi bibitera, ariko nacyo ni ikimenyetso kimwe. Gusa nanone iyo habyimbye cyane bishobora no kugera ku rwego bizajya bisohoka bikajya hanze, ukaba wanababara cyane. Rimwe na rimwe hari igihe zijya hanze bikaba ngombwa kuzisubizayo ukoresheje intoki cyangwa se z'ubwazo zikisubizayo. Ndavuga hemoroide, izo ngizo nyine twite hemoroide, kubyimba kw'imitsi yahari hasohokera umwanda munini. Hemoroide rero zifata inyuma ahazengurutse ahasohokera umwanda munini, zo zirababaza cyane zikanabangama cyane iyo zabyimbye. Nta mpamvu rero yihariye izwi itera iyi ndwara, ariko hari byagaragaye ko byongera ibyago byo kuyirwara, harimo nko kurwara constipation, kugugara impatwe, harimo kubutwite. Kubutwite nabyo bishobora gutera hemoroide. Kuba ubyibushye cyane igice cyo kunda, kubyibuhinda kimwe nuko n'umubyibuho ukabije nawo ushobora gutera hemoroide. Guhora wicaye amasaha menshi ku munsi cyangwa se guhora uhagaze amasaha menshi ku munsi bishobora gutera hemoroide. Ku bantu benshi iyi ndwara ntabwo igombera imiti, akenshi nyuma y'iminsi runaka iyo ndwara ishobora kwikiza, ariko kuri bamwe ntabwo ikira, hari igihe ihera mu bwana akazarinda nayisaza nakiyifite. Gusa iyo bitabaye ibyo ngibyo hifashishwa nyine uburyo bunyuranye mu kuyivura. Mu gihe zitabyimbye bikabije kandi utanaribwa cyane, hari n'igihe uba utanaribwa na gato, ushobora gufata imiti ibyimbura igabanya n'uburibwe, yaba ibinini cyangwa se iyo gusigaho. Ushobora gufata za ibuprofene, ushobora gufata za diclofenac n'indi miti, bikaba byagufasha cyane.
hari n'imyitozo imwe n'imwe abantu bashobora gukora mu rwego rwo kurwanya hemorrhoid. Ushobora nko kwicara mu mazi y'akazu yazi byibuze nk'iminota 15 ukabikora inshuro nk'eshatu ku munsi, ni bimwe mu bintu bivura hemorrhoid. Kimwe nuko ushobora gukoresha tea bag umaze gukoresha mu cyayi itarahora cyane, ukaba wasigaho nka kabiri ku munsi, ni bimwe mu bintu bivura hemorrhoid rwose. Ya kwa kundi umaze gukoresha tea bag, kwa kundi umaze kuyikoresha mu cyayi itarahora cyane, ugasigaho hariya habyimbye ukabikora nka kabiri ku munsi, bishobora kuvura hemorrhoid. Ikindi ukagerageza kurya ibiryo byoroshye bidatuma ujya mu bwiherero mu buryo bukugoye. Iyo zabyimbye cyane rero hashobora kwitabazwa no kuzibaga bibaho, cyangwa se yakitabazwa kuzishiririza, cyangwa se guteramo inshinge zibyimbura. Gusa nko ku bagore si byiza kwihutira kuzibaga iyo ziri inyuma. Akaba rero ari bimwe mu bintu wazirikana cyane kuri hemorrhoid. Kuyirinda rero ntabwo bigoye, kuko ni ibintu wagira akamenyero. Irinde guhagarara no kwicara umwanya muremure cyane. Irinde ibiryo bikomeye cyane nk'ibiryo bigogoreka nabi, nk'ibyiganjemo ibikomoka ku matungo. Niba uziko wigeze kurwaraho hemorrhoid cyangwa se ufite ibyago byinshi byo kuwayirwara, irinde kurya amanyama cyane, ibiryo bigogoreka nabi byose ubyirinde. Nunabirya ugerageze ubirye gake gashoboka, kandi urye bikeya. Hanyuma unywa amazi menshi, wirinde ibinyobwa birimo gaze, wirinde ibinyobwa bisembuye. Ni bimwe mu bintu bishobora kugora igogora, bikaba byageza ku rwego noneho hemorrhoid zishobora kuba noneho zafata indi ntera. Ikindi nujya mu bwiherero wirinde guhatiriza, kubera ko byangiza iriya mitsi hariya hantu, bikaba ahubwo byateza akaga cyane ko kuba hemorrhoid yagera ku rundi rwego. Hanyuma niba ushaka kujya mu bwiherero nanone ntukazuyaze, ujye tujyayo ukibitekereza. Gutinda kujyayo birushaho kuba byakubera bibi cyane. Ikindi wikwibagirwa kurya amafunguro agogoreka neza, imbuto, imboga. Amafunguro yiganjemo imbuto n'imboga ni meza cyane ku bantu bashaka guhangana na hemorrhoid. Ku bantu benshi rero iyi ndwara iyo ikiri ntoya ntabwo bigombera imiti, akenshi nyuma y'iminsi runaka nyine irakira. Iyo bitabaye ibyo umurwayi asabwa kureba muganga bakaba bayishiririza biriya nababwiraga haruguru. Kuyirinda rero nibyo ngibyo nababwiraga haruguru. Nanone ukirinda umubyibuho ukabije, kubera ko umubyibuho ukabije uri mu bintu bishobora kuba byahitiza umurindi. Irinda umubyibuho ukabije unakoremo ka siporo burya kafasha cyane. Iyo bibyimbye nanone ariko hemorrhoid burya ishobora kuba ikimenyetso gikomeye cya kanseri y'urura runini, cyangwa se kanseri nyine yo mu rwicarizo. Urumva ni ngombwa yuko abantu bagomba kugirwa inama yuko mu gihe bumva ibintu bibyimbye mu buryo budasanzwe bashobora kwihutira kureba muganga. Bishobora kuba ari ubundi burwayi nka kanseri y'urura runini, cyangwa se kanseri yahariya haca umwanda munini. Impamvu ku bagore batwite bashobora kurwara hemorrhoid ni uko umwana uri mu nda asa naho atsikamiye ya mitsi izamura amaraso, bigatuma amaraso rero yigumira muri ya mitsi yo mu kibuno, niba ariko nabivuga. Nanone ariko ishobora guterwa nanone no gusaza. Burya gusaza nabyo bishobora gutera hemorrhoid, bishobora kuba uruhererekane mu muryango, umubyeyi akaba yabyanduza umwana we, cyangwa se ugasanga mu muryango w'iwanyu hari umuntu wigeze kurwara hemorrhoid nawe biragukurikiranye. Bishobora guterwa no kurwara indwara nk'iyo gucibwamo bidashira bikamara nk'igihe kirekire, nabyo bishobora gutera hemorrhoid. Bishobora guterwa no gukora imibonano mpuzabitsina mu kibuno, nabyo bibaho cyane, bishobora gutera hemorrhoid. Kugira ibiro by'umurengera cyangwa se umubyibuho ukabije, guterura ibintu biremereye, ibyo byose ni bimwe mu bintu bishobora gutiza umurindi hemorrhoid.
Ne bimwe mu bintu wazirikana kuri iyi ndwara. Habaho rero ikiciri cya mbere cya hemoroide kirangwa no kuva amaraso. Nyuma yo kuva mu bwiherero ikiciri cya kabiri kirangwa no kuva amaraso n'ibibyimba bisoka hanze nyuma yo kuva mu bwiherero ariko wenda bikaba byasubira imbere nyuma y'akanya gato ariko n'igihe biguma inyuma nabyo bibaho ariko igeze nko ku kiciri cya gatatu kugira ngo ibibyimba bisubire imbere nyine bisaba ko umurwayi we ari ubisubizayo akoresheje nk'intoki ze. Iyo hemoroide igeze nko ku kiciri cya kane ibibyimba birasohoka kubisubizayo ntibishoboke. Nakuvuga habaho nk'ibyiciri bine bya hemoroide. Iyo bigeze rero kuri kiciri cya nyuma ni nacyo kibi cyane, niyo mpamvu ari byiza kugana abaganga mu gihe byageze nko ku kiciri cya kabiri. Hemoroide rero ni indwara mbi inabangama cyane, ariko abantu benshi batinya kwivuza. Nicyo kintu kibabaje cyane kuri hemoroide, abantu benshi batinya kuyivuza, banza ari ipfunwe. 50% by'abantu bayirwaye bakenera kuyivuza ariko 4% gusa nibo bajya kuyivuza. Ni ikintu gitangaje rwose. Nubona rero ibyo bimenyetso bya hemoroide uzagerageze kugana abaganga bagufashe.